Kubw'Umwami Imana azantabara, ni cyo gituma ntamwara, ni cyo gituma nkomera, mu maso yanjye hakamera nk'urutare, nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya! Imana nishimwe. Reka nkubwire, Yesu aragukunda kandi akwitayeho. Witerwa ubwoba n'intambara uri gucamo, witerwa ubwoba n'ibigeragezo n'amakuba. Yesu ari mu ruhande rwawe, ntabwo ufite gutinya habe na gatoya, kuko ubuzima bwacu buri muri Yesu, buri muri Kristo Yesu. Yaba mu byago ndetse no mu makuba, aturindisha imbabazi agira, aturindisha urukundo rwe, aturindisha ubuntu bwe bwinshi. Yesu arampagije, Yesu arandyohera, Yesu aranezeza, anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro. Oh haleluya! Igitinyiro cye cyinshi nicyo cyankijije kumusanga ngo anyuhagire ankize. Haleluya! Imana yacu ni ishimwe cyane. Kunda Imana mu buzima bwawe bwose. Kunda Imana kuko nayo iragukunda kandi ikwitayeho kandi izakugirira neza, izakurwanirira. Ngo nzakujya imbere ndinganize ahataringaniye, nzamenagura inzugi z'ibyuma ndetse n'ibihindizo, nzamenagura inzugi z'ibyuma n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri, nzakenyuruza abami kugira ngo ngukenyeze, kuko ariko gukiranuka kwanjye. Yesu aramfata akankomeza, Yesu aramfata akanduhura, adutabara igihe batazi, aturuhura igihe batazi, ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka. Haleluya! Ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka. Imana ishimwe. Witerwa ubwoba n'ibyo ubona, witerwa ubwoba n'ibyo unyuramo. Ibyo unyuramo nshuti nubwo biruhije ni iby'igihe gitoya. Imana yacu ni ishimwe cyane. Yesu ni mwiza. Haleluya! Imana ishimwe cyane.